Ukambaza ati, cyangwa ukambwira ikindi kintu twavugaho, ukambwira n'uko wabonye performance yanjye. Ubu ngubu none tugiye kwinjira aho intambara yatangijwe n'umusore twakwita nka Zeo Trap mu ndirimbo ye yise Mugo. Reka turebe ukuntu yavuze, mbasobanurire n'ikintu amagambo yavuze asobanuye. Umva, no cut muri dojo, niye bakibyina isoko ry'inkoko. Muri bag mfitemo hatagira inda bizitambiraho. Zeo Trap yaragize ati ngo: "Umva, no cap muri dojo, nihe bakibyina isoko ry'inkoko." Yarashatse kuvuga ngo Ish Kevin indirimbo yigeze kuririmba ngo "Mtoto mtoso, tujyane nk'ugurira inkoko, tutahe nkwereke isoko." Izo ndirimbo rero ngo ni ahantu bakibyina ngo ibintu byo kugura inkoko nyine, ngo Ish Kevin aba ari hasi aririmba ngo ibintu batakibyina nyine, ngo ibintu byataye pose, ngo ibintu byo kuririmba ngo inkoko, ngo nta dojo yo kubyina inkoko nyine, ngo nta verse y'inkoko yo mu rasta ibaho. Noneho nibwo Ish Kevin yabyumvise.